Think like a billionaire and become a billionaire. Ni mu kiganiro cya Shilo TV kigiye kuzajya kivuga ku bitabo byahinduye ubuzima bw'abatuye isi. Ntucikwe. Twongeye kubaha ikaze kuri Shilo TV muri cya kiganiro Think like a billionaire and become a billionaire. Uyu munsi tugiye kuri chapitre ya kabiri ivuga ngo Think differently about money. Tekereza bitandukanye ku byerekeye amafaranga. Ndi Charlotte Kanyange muri studio nkaba ntari njyanye ndi kumwe na Jean Bosco. Bosco waramutse? Wiriwe neza aho. Umeze neza. Okay, meze neza cyane. Meze neza cyane. Uyu munsi turaba twibaza ese Bosco kugira amafaranga nk'umukristo birakenewe bisobanuye iki wowe ubyumva gute? Kugira amafaranga nk'umukristo ni ukwagura ubwami bw'Imana. Icyo kintu cyo ku mukristo birakenewe. Niyo mpamvu navuga ngo tugire ubutunzi cyangwa se tugire amafaranga. Muri iyi si hariho abantu benshi bababaye kandi baba Kristo. Bagenzi bacu, impunzi, abakene, abapfakazi, imfubyi, bose baba Kristo. Si gusa hari n'abagenzi bacu bakoreye Imana, baririmba, ari abahanzi, cyangwa se bakora n'undi murimo w'Imana bakaba bashobora kuba barwariye mu bitaro. Aho bose tubazi, ariko kubera ko nta bushobozi dufite bwo kubafasha, ni ikibazo. Rero kugira amafaranga ku mukristo mvuze ngo ni ukwagura ubwami bw'Imana dufasha dukora n'umurimo w'Imana ni umugisha ukomeye bigufasha kwagura ubwami bw'Imana bigufasha kugira ibyo ukora mu bwami bw'Imana yego okay ni byiza cyane ese ubu hari nka verset bibiliya igenda itwereka igerageza kutwereka ese hari imigisha dufite hari imigisha nk'abakristo dukwiriye ese umugisha ni iki hari icyo bibiliya bivugaho yego hari icyo bibiliya bivugaho ahubwo twihute mu itangiro ibice 12 umurongo wa kabiri kujya kwa gatatu dusomere twumve icyo bible ivuga yego reka dusome itangiriro ibice 12 umurongo wa kabiri haravuga ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha uzaba umugisha no kuvuga ngo Imana y'ubwayo ubwayo itwifuriza kuba umugisha tugahabwa umugisha rimwe Satani ari kugenda agenda mu isi yahuye n'Imana bagirana akaganiro Imana isa nkaho imwiyemeye irambwiye ati ariko wabonye umugaragu wanjye ukuntu antunganira anyiranukira Satani nawe ahita abwira Imana ngo kuwa muhaye byose si atunze atunganiwe yabuzwa n'iki nukuvuga ngo byose Imana irabiduha ahubwo ibyo tubura byose ni Satani wabigize mu ruhare nukuvuga ngo turabanyamugisha kwitwa okay kuvuga ngo urumunyamugisha bivuze ngo ufite byose cyangwa se wemerewe byose wemerewe byose kuko urumunyamugisha ese ubundi nawe tekereza nuhe mubyeyi ni mubyeyi iki utakwifeza umwana we kugira umugisha cyangwa utunga byinshi uyu mugabo we yaribajije Scott Anderson yaribajije ngo ese nuhe mubyeyi utakifuza umwana we kugira ubutunzi ese nuhe mubyeyi utakifuza umwana we kugira umugisha guhabwa umugisha kugira umugisha kuko rero Imana ari data twemereye umugisha twemereye n'ubutunzi ahubwo rero tugiye kureba ngo ese ubu butunzi n'ubwenge Imana yaduhaye bihurehe n'amafaranga kuko amafaranga impamvu turi kuyavuga nawe yongye akavuga muri chapter tubibutse ko chapter ya mbere nayo twari twayavuzeho nuko amafaranga nicyo kintu uyu munsi kiri gikoreshwa ku isi kugira ngo ubone ikintu cyari cyo cyose ukeneye ubuvuzi even no kugura bible kugura bible uragenda ugatanga amafaranga rero twihuse tujye kureba ese ubundi umuntu ya okay nk'abakozi ba leta cyangwa se umuntu ukorera abandi cyangwa se n'umuntu wikorera ya kwinjiza amafaranga gute ikindi tutararenga aho ngaho uriya mugabo mu gitabo cye nkuko twababwiye ko turi kuri chapitre kabiri yaravuze ngo tekereza yatanze urugero mu Buhinde ntago nzi impamvu yahisemo mu Buhinde nuko hari abantu benshi batari abakristo se cyangwa badafite bible sinzi ariko wenda mvuze ko wenda ashobora kuba ari uko ari igihugu gitubona abantu benshi okay wenda reka dufate ko ari uko igihugu cy'Ubuhinde kirimo abantu benshi yaravuze ngo ibaze uhaye inkunga igihugu cy'Ubuhinde cya Bibiliya bazajya bakoresha ari nyinshi
ubwo wenda wasanga hari hari ikibazo cya Bibiliya mu Buhinde ese ntibyaba ari umugisha ese ntibagusabira umugisha tekereza ufashe amafaranga ukagura Bible million ukazijyana ku bakristo bazikeneye kuko hari abantu bakennye badafite nubwo bushobozi bwo kubona iyo Bible ngasubije ijambo ry'Imana kandi bazikeneye rero twagiye ni gute umuntu ashobora kwinjiza amafaranga ari umukozi ari umukozi iki kibazo ndakikubajije ariko nizeye ko nabandi bahise batekereza ngo ese nakora iki ko ndi umukozi ko mfite akazi nkora nakora iki natangira nsubiza cyangwa okay rika mbivuge ukuntu mbyumva ku giti cyanjye ndi umukozi nagira gute amafaranga nabika gute amafaranga nakwinjiza gute amafaranga already iyo uri umukozi bivuze ngo ufite salary ugenewe buri kwezi yego iyo salary hari byinshi ubukeneye bikeneye amafaranga ariko apati ibyo ngibyo ukeneye amafaranga ukeneye no gutera imbere cyangwa se kuzajya na business yawe ku giti cyawe kumushahara muke naba mfite cyangwa se mwinshi kwire gusigaho ayo gusavinga nje niko byumva gusigaho ayo gusavinga icyo ni cyambere noneho reka mbahe yindi hinti rero ubundi yuri umukozi hari ibintu ugomba kwitaho ugomba kwita kuba umukozi ukenewe muri company cyangwa ahantu hari hose ukora ukaba umukozi w'agaciro wa mukozi udasimbuzwa nicyo ugomba guharanira umukozi udasimbuzwa bumukozi udasimbuzwa ku buryo boss wawe akugufata nk'umutungo afite atasimbuza icyo nicyo kizatuma boss wawe kwishimira nicyo kizatuma boss wawe kuko business ukoramo niyo yungutse na ubona amafaranga kandi ubona minyungu ibiye kugira noneho hano turi kuvuga ngo ni gute noneho wakinjiza wakongera income cyangwa se wakinjiza amafaranga menshi bisobanuye ko uwo mukozi ni yifata nk'umuntu w'agaciro agakura company neza akitwara neza mu bikorwa byose akora akabimfura akagira ubunyangamugayo by the way aho ako kanya bosa zayunguka amafaranga anavuga yibuke ko ari wabikesha aguhe utundi dufaranga ikindi niyo mu boss ataguha amafaranga cyangwa se extra money kuko yakwishimiye byonyine kwitwa uwagaciro muri business yiwe kumva ko nyine kuba hari ari iby'umumaro nabyo ni umugisha bivuze ngo ufite chance yo kuharamba kandi uhembwa no kuvuga ngo boss yagusize ku kazi aba yizeye ko yasizeho umuntu rero buwo mukozi aho ngaho tuzabona amafaranga ikindi cyakabiri rero yes ikindi cyakabiri wowe boss fata abakozi bawe nk'umutungo ufite kuko nibo bakwinjiza amafaranga umutungo ufite bivuze ngo gerageza ubafate neza uko ushoboye kuko gukoresha ubwenge bwabo akenshi buri aba boss iyo afite abakozi no kuvuga ngo abari kwifashisha ubwenge bw'abakozi kugira ngo agire icyo ageraho cyangwa se agere ku byo yifuza cyane ko we aba bahemba no kuvuga ngo aba boss cyangwa se abantu mufite abantu mukoresha menya neza ko ubushobozi bwo mu mutwe bw'uwo mukozi ari asset zawe cyangwa se ni kimwe mu mitungo ufite kiri kugufasha kugera ku cyo wifuza yes fata abakozi bawe nk'umutungo ufite ubiteho mbega ubarwaniye ishyaka niyo wakumva amagambo ari kubavugwaho hanze niyo wakumva nk'urugero umukozi ashobora kuba muri restora akatanga ibiryo birimo imyanda cyangwa se atanabibonye ubwe ariko barwanira ishyaka niyo yaba yakoze amakosa irinde kumusebereza mu ruhame irinde mbega kuba wamwereka ko atari uw'agaciro mu bantu ahubwo ube wamwegera nyuma muri mwenyine umubwira ati ibintu bizongere nibyo bizatuma avuga ati boss aranyuba nibyo bizatuma agukunda nibyo bizatuma rya kosa yaguye matazongera kurigwamo kubera ko wamuhesheje agaciro nkaho nugenda ukamusanga mu bantu mu ruhame aho icyaha kibereye aho ikosa ribereye ugahita umutererana mbega ukamera nkaho utamuzi umufashe nawe nyine nk'uko abandi bari kumufata ntabwo azakugira icyizere ntabwo azagukunda ntabwo azakurwanisha ishyaka ryo kunguka ibyo ngibyo rero ni ku muntu wikorera twavuze ku muntu uw'umukozi ati gerageza ari cyo cya mbere gerageza ubu w'agaciro ku buryo bosi azagukunda akakubona nk'umuntu w'agaciro ariko tugaruka kuri bosi nawe ati tuvuga duti fata umukozi wawe nk'umutungo rero
ikindi kintu cya gatatu ni discipline. Discipline. Yaba ku mukozi, yaba ku mukoresha. Discipline igomba kuturanga. Kuko discipline ni rwo rufunguzo ruzatuma ibintu byose bigenda neza. Discipline bizagaragara no umukozi ufite discipline n'aba customer umukoresha agera hanze akumva customer baravuga ngo ufite umukozi witonda, ufite umukozi w'umwana mwiza. Ibyo byose bakamutangira uhamye. Yes. Ikindi no kuba bosi, umubosi ugira discipline akubaha ibyo akora, kubaha abo bakorana n'abakozi bamugirira faveur. Ukumva nyine urakora uko ushoboye kugira ngo bosi wawe agira hagera. Cyane ko nawe ari bo kwishyura yego, ariko urakora uko ushoboye, bosi arakubaha nk'umukozi nawe ukamwubaha nk'umukoresha. Discipline. Yes, discipline. Hari utuntu tubiri, hari igihe usanga umukozi umukiriya akubaza ari gukora he, ukumva uravuze ngo ninkora kwa runa ngwe ngo wa mubosi ugira neza w'umu. Yes, wabyumvise. Ntabwo ariko nza kubaho. Ariko bibaho, bibaho. Ariko okay, bishobora kubaho ariko. Kuko ari abantu ababosi beza. Wa mubosi uvuga neza w'umwana mwiza. Ibyo byose rero ni discipline. Yaba ku mukozi, yaba ku mukoresha. Ibyo bintu bitatu bishobora kudufasha. Rero reka tujye ku kindi kintu. Ese ku mafaranga ushobora kuyabona? Ubundi ni iki cyatuma amafaranga? Kuko turi kuri think like a billionaire and become a billionaire. Tekereza nk'umuherwe ubu muherwe. None ko amafaranga aboneka, twakora iki none kugira ngo ayo mafaranga aboneka adashira mu bintu icyo tuhita kugura ibintu. Okay, yeah, atashira mu bintu. Yes. Nukubwira ngo wakora iki niba ugize amahirwe ukabona amafaranga make cyangwa se menshi, kuko na menshi ajya aboneka. Hari igihe gutya ugira chance cyangwa se hari igihe amafaranga menshi akuzira. Wakora iki ngo ya keeping uyabike. Wakora iki ngo udasigara uri empty handed. Yes. Kandi amafaranga ari yakugeze mu ntoki. Uno hari ikibazo gikomeye usanga umukozi agira wenda lockdown yerekanye ko hari abantu batakoraga saving, ariko usanga umukozi hagati mu mezi mu kwezi nta kintu abasigaranye. Umukozi hagati mu mezi abakozi benshi nta kintu tuba dusigaranye. Okay. Kubera iki icyo kibazo rero tugisubize gutyo. Hari uduhindi wewe uko ukurikirana iki kiganiro ubaye munyabwenge cyane kuba wumvisha tutono. Ikintu cya mbere, hari utuboxi tune ko kubikamo amafaranga yose ubona. Nimba umushahara wawe wose urabyemere kubikora, kuko ni yaba ubona miliyari, yaba ubona miliyoni, yaba ubona ibihumbi icumi, nubikora mwese muri mu nzira zimwe. Kuko n'ubundi ntabwo tuzijya tugira ubushobozi bungana mwese, ariko hari urwego tuzageraho. Box ya mbere rero, fata amafaranga yawe, sinzi percentage uzafata, ariko kuri njyewe 45 45% ku ijana. Hey. Uyagire muri spend kugura ibintu ukenera bya buri munsi, kandi wishimire kuba muri ubwo buzima, wishimire kuba muri ubwo buzima, kuko 45% 45% by'amafaranga uhembwa niyo wahisemo kwishyuramo inzu, niyo wahisemo kugura ibyo kurya. Mbega wishimire kubamo, ntureba ubuzima abandi babayemo, kuko wewe wafashe umwanzuro kandi hari impamvu. 40% rero isigaye yishyire muri saving, izigamire. Izigamire. Hari impamvu yo kwizigamira. Kuki twizigamira? Nkuko wari ubivuze, biba byiza cyane iyo ubayeho mu buzima buhwanye n'ibyo winjiza. Wenda ntiwipase, okay, dukunze kuvuga ngo ntiwipase muremure cyane. Ntiwipase, ntube mu buzima nk'ubwo umuntu wenda aida ahembwa miliyoni kandi impembwa ibihumbi icumi. Gerageza ube mu buzima nyine buhwanye n'ibyo winjiza, kugira ngo umenye ngo nkosoma ibingana iki, mbika ibingana iki, cyangwa se nsigaranye ibingana iki, cyangwa se nsigaranye ibingana iki, cyangwa se nsigaranye ibingana iki. Nkuko wari ubivuze rero kuri saving cyangwa se nayo ma percentage wari umaze kutubwiraho, ubitewe na depense uzi ugira kandi na saving ushaka gusavinga mu gihe runaka, menya percentage yawe ariko nziza ugire percentage nziza yo kuzigama. Kuko turi abanyamugisha, nkuko uyu mupasteri Scott Anderson yakomeje abivuga ngo turi abanyamugisha mu buryo bwose. Ikintu cyose ugerageje gukora banza wishyiramo ngo ndi umunyamugisha. Okay, saving kuri njye nayikora kugira ngo ni expecting tomorrow, wenda ko nakwinvestinga cyane ko mbishaka.
wabyumvise noneho rero ntago usaving amafaranga gusa box ya gatatu investment ya mafaranga yose wa savings wizigamiye urayashoramo imari wewe turi muri think like a billionaire and become a billionaire urayashoramo imari kugira ngo azunguka andi mafaranga nuko ngo ibintu bigomba kuba umuco wawe mu mafaranga yareyo yose ubona nuhura niyo wahura n'umuntu akagwa amafaranga ngagenda fati yo 5 mili genda uyikoreshe ni donation aguhaye nyine wewe wivuga ngo hangwa ya sene na yateguye ufite wowe uri ibyo ngibyo ni formula ugomba gukora kuri buri ikintu cyose ku mafaranga yose winjije hasigaye rero box yubwenge utararenga ho kandi uyu mugabo yavuze ikintu gikomeye hanyuma yo kuvuga ngo turabanyamugisha cyangwa se twaremewe byose mu maboko y'Imana nk'abanyamugisha yaravuze ngo gutanga icya 10% ku byo winjiza umvura ntanze iyo box rero y'ubwenge muri kwibaza ngo twatangiye kuri 45% ari amafaranga tuguha ibyo dukeneye bya buri munsi bidutunga 40% saving uwo ni njye ariko hasigaye 15%. 15% gabanyijemo box ebyiri. Nimba koko ushaka ko ibintu byawe Imana ibizamo ugomba gutanga. Baravuga ngo gutanga birusha bizana umugisha kurusha guhabwa. Hari 5% 5% ijya muri donation mu gutanga. Ku buryo nuhura n'umuntu akagusaba utazagira complex kuko ari amafaranga ageneye guha abantu bababaye. Ni 5% cyangwa 5%. Hasigaye 10% ryo impamvu ntigeze mvuga ngo ni box. Nuko ryo rigomba guhita rigenda direct. Tanga icya 10. Hari umugisha, hari umugisha, hari imigisha nako ni myinshi sumwe uba mu gutanga icya 10. Wabyumvise reka nkubaze reka wende ngwaka urugero. Gahin nabere. Bose bakubaye bafite amatungo bayi boroye. Nibwo niyo business yari komeye buracyaje wende. Ako bose bata okay bose batanga icya 10 na batangaga amaturo ariko Abeli agatanga amaturo Imana yishimira akabona umugisha Gahini agatanga amaturo Imana itishimira ntabona umugisha ese ko Gahini ari we watangaga ibyiza by'imishishe kuki bitashiraga agahura noneho bika Abeli Abeli ko yatangaga ibintu byiza by'umushishe kuki Gahini yasubiye inyuma akamugirisha ishyari kandi ubwo ni ukuvuga ngo yatangaga ibyiza n'ubundi we akomeza kubona ibyiza ni ukuvuga ngo mu buzima bw'ubumana cyane nk'uko Bibiliya ikomeza bitubwira ikindi nk'uko uyu mugabo Scott Anderson akomeza bitubwira iyo ukoreye Imana wenda dufata urugero ntiyuvuze ngo mvuje uyu muntu wenda tukavuga ngo mu mufuka nta kintu sigaranye Imana ntago igiye irengagiza cya kintu wakoze uvuga ngo mvuje umuntu nawe uzumvira urwayo ukabura yo kujya kwa muganga ni ikibazo gikomeye noneho wibaze umugisha usabirwa yuvuje umuntu impamvu Abeli bavuze ko ari amatungo yatambaga impamvu Abeli atigeze aba umukene kugeza naho mukuru we amugirishya ari nuko nyine ntibyashiraga yarahagaze neza yes yarahagaze mu mugisha w'Imana kandi ari gutanga ibyumushishe tubyongereho nukuvuga ngo rero is box nyabona gira amafaranga ugenera spending kugura ibintu keneye gira amafaranga ugenera saving irikwikane na investment kuko nudashora imari ntabwo aya amafaranga uzasavinga nubundi hazaza ikibazo cyatware ataranungutse nyuma y'ibyo ngibyo rero ibuka donation kuko ubundi bwo bwenge bwa mbere kugira umutima wo gutanga ubundi wibuke gutanga icya 10 kuko numugisha ibyawe y'Imana ibirimo satari nawe yabihera rero reka mbabwire natwe twibwira sikubwa amafaranga menshi ukorera ahubwo ni kubwa amafaranga menshi ubika wizigamira kandi ni kubwa amafaranga menshi ukoresha ushora imari kandi ukayishora neza bivuze ngo waba ufite make waba ufite menshi na just igihe cyose amafaranga yose waba ufite si ikibazo cy'ubwinshi ufite ahubwo
ikimataringa ni uburyo uyafata neza ukayakipinga ni uburyo yakoresha yes gose mubyumve ntago hano bigombe umushahara mwiki turaba Kristo ariko buhoro buhoro tuzagerayo buhoro buhoro tuzagerayo kubwe iki kiganiro tugomeje gukwikira kuri Shilo TV tubibutsa gukora subscribe share na comment tuzagerayo kandi ndabizi ko ibitekerezo byarahindutse ubu natwe tuzikaye turi billionaire imitekerereze ya billionaire cyangwa se kandi turi no mu nzira yo kugera kwa billionaire mwakoze cyane tugana ku musozo nkuko twabibabwiye twari turi kuri chapitre ya kabiri muri ndire chapitre ya gatatu n'izindi zizakurikiraho kandi twizera neza tudashidikanya ko arize umumaro kuri mwebwe kuri twebwe ku bandi bose kandi ikindi turabibutsa gukora comment wowe ubyumva gute murakoze cyane murakoze